Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Asante sana. Ko bit suhuza Saba? Zene. seko murimo gukorana imbaga Uragira ngo muberane ntabwo muherukane reka. oh. Ariko murekera Komeza shaka. murekurane mureke kugumya ku Komeza ingere. Utyo kabyara. ni karibu rero. Asante sana. Nikomeze neza. Uri mwana rero. Mwitegura inka nyinshi. Uko bizagenda kose. Ndabara wakadiri. Oya wivuga ngo inka na amashyo. Amashyo. Niko wonje rero. Angano tuzatera umujugujugu ntago Dore juste kuna wajya mu byinyana neza. ni maso y'inyange. Nawe kure rero wicara hano tuganire abasubiye mu mirimo. Gisona ariko mvuge mukono gisona. Onje ndebere. Yawe. Sawa zagiye ka gutera niko yigire mu mirimo. Siko urebe akantu batuzanira tube dufata. Igindi we. Nzagufata ibintu. Ariko abantu tugomba kubatinyura bakumva ko nyine yagomba kutwubaha kandi tutinyuka ariko Rega turaze. ufite ibiryo. Niko si bimeze bite? Undi ndimo kugutekereza ukuntu wamurebaga nkabona urimo kurabya indimi. Karakana gutamo. Seburiya. Ambaye utarajya dawo. Imihanda yabo mbonye ifunze ntazajya kunyura mu mihanda nasanga polisi irahaparitse. Ariko buriya akinjya nibaza. Buriya Shadia ajya kohereza mu nawe ese kuriya ushyushye kuriya usiku umuhoro kumva arashyushye kwera ku muriro. Rero Yarakwizeyemo iki? yaranyizeye ariko nk'uko uragize igisigisenge. Ubwo icyo mwenda cyumvise. Down it over there. Ukuzi witwaye kuri Rita. Ntacyo birishaye turaziranye. Ibigambo n'uwa Rita namwitwayeho neza nawe mwitwayeho neza. Of course. Okay. Ameze atariko itaraho birimo birazamo buke buke. Gusa biracyagorana. Ntabwo arashobora kugukomeza umuntu neza, arakora akagutumbira. Hari igihe muri aho mbarambabaje ariko Imana izagufasha iki? azakira niba na Korodina yaraciye bugufi nyine nk'uko wabimbwiraga. Ariko agomba yakoze amakosa n'ishyura mani yapfa byari kugenda bite? Mwese muri iyi nama pe
burya ngo umujinya ukoresha ikintu kidakwiye ariko manje umwana wawe wamuteye isoni none no kutuzana icyo kunywa igihe twanywereye naho shadi yawe si buriya bazaza byaya hari igihe umuntu aguta mu ntambwe 18 ugashiduka ubona uri hafi gukora penalty uba utarakora penalty waba umuhanga ugakora amacenga yose ashoboka amaherezo y'igipirizo ni ugutwika sasa rero ariko reka mani hagati wa ufate hariya gusa naherewe nagira ngo harahibagiwe sawa wambuke ndaje touch your fingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions lay. ese hano nabaye iki ko nsigaye numva umutwe umbabaza cyane? Rita rero ntabwo byibuka ihangane ariko murabona neza ko turi kumwe muri salo ubu tubahagana turi kuganira bisanzwe mbona uzingera ise ruri kurisa hasi ntabwo nzi uko byagenze umaze iminsi urwaye ariko kumuramira neza Imana ishimwe kuvuza umaze igihe utavuga sibyo wowe urinde iyo ndi tate wawe uriya we se ninde? yitwa Sharifu none se hari umugore ugira ubwanwa? With every moment, love begins again. The stars bear witness of our fleeting hours. A sacred garden blooming midnight flowers. Your gaze unspoken, yet it speaks so loud. We're infinite. Sorry. Ese twavugana kubijyanye n'iki kuganira bisanzwe ko hari icyo ushaka tuganiraho bisanzwe. mutangira umuntu mu nzira yigendera tu Oya nta kibazo, nta bintu birenze turi buganire, ni ibintu bitari butwara iminota irenze 5. kambwira rero icyo umpagarika Mbere na mbere ya byose nitwa Rwagakoco. agakoco aho mwebwe mwitwa abandi. ye nitwa inkindi Ni byiza kumenyana namwe. Rero ikintu ushaka kutuganiraho, hari umuntu mukunda kugendana, umuntu ushaka ko mubwira amazina ye, ahaba ndetse n'ibyo akora. njye ngendana n'abantu benshi
sinzi rero umwe mu bo tugendana ushaka kuvuga uwo ari we. Okay, ni uwo mukunda kugendana buri munsi kurusha abandi. Uwo nguwo rero niwe nshaka ko umbwira. Ese ubundi wenda nshobora kureba uwo dusanzwe tugendana kenshi, ubundi uramushakira? Nuko nabonye hari icyo yamfasha. Ibyo nshaka ko tuganira, then nkareba ko yamfasha bitewe n'uburyo namubonyemo, kandi afite n'ubushobozi bwo kuba yamfasha. Niyo mpamvu rero nyamukuru nshaka ko wazamuza nawe tukaganira. Ukagomba kuntegera mu nzira tu. Sinabirenze just. Nuko nakubonye muri kugendana tayari, ahubwo nagize n'amahirwe kuba nahuye nawe mu nzira. Narabuze uburyo twazabonana kugira ngo nzakubaze aho yaba atuye, ndetse n'ibinabana ngombwa uzaduhuze nawe. Ntabwo ibyo bintu byumvikana. Oya, birumvikana, nta bintu birenze birimo. Ni ibintu just kumpuza n'umuntu tukaganira, nkamusaba ubufasha nshaka kumusaba, byonyine ibi bintu bikarangira nta kindi kintu kirimo. Harya ngo witwa Rwagakoco. ubwo ndagenda ndebe mu bo dusanzwe tugendana benshi, ndebe bo dukunda kugendana, ngo niba ngombwa nzabahuza. Oya, nta kibazo, ahubwo nubikora uzaba udufashije n'ukuri. Ariko okay, guhuza n'umuntu ntacyo bintwaye, ahubwo ubwo shyiramo nimero zawe hano. Nta kibazo, numubona uzahita umbwira. Okay. Dore niyo ngiyo, uzampamagara numara kumubona tuzahita tunahura, kandi muzaba mukoze cyane nimuduhuza nawe. Sawa. Buriya nzakubwira. Nta kibazo, uzambwire. Ariko ubu ni ubutaha. Ndabona uri umuntu w'umugabo wiyubashye. Yego. Ibi ntabwo ari ibibazo byo gutangira umuntu mu nzira ngo gutyo gusa. Ni ukuvuga ngo ntabwo nari nateguye ko ndibuze guhura nawe, ariko bitewe n'uburyo nagushakaga, ngize amahirwe duhita duhurira mu nzira. Ndavuga ati rero amahirwe nashakaga ko tubyaza umusaruro. It's okay. Mpita nyabyaza umusaruro. Ntari kuvuganisha kuri telefone. Sawa sawa. Your fingers whispers in my ear, a breath of longing floating in the air, silent confessions they Yes, Inkindi. Yego brother. Umeze neza? Ni amahoro. Uhamagaye amasaha mwana. Ni amahoro? Ni amahoro masa. Umeze ute se wo? Ndaho ndi mu rugo, hari ka raporo ndi gukora, ariko ngiye kugasoza. Nagushakaga noneho reka nze nkurebere. Ari ndi hafi yo mu rugo. Okay. Karibu. Okay, asante. Oui. Wari uri hafi kabisa. Ndi hafi cyane. Baba. Meze ute? Bien. Ndabona wanze kukavamo. Yewe. Wakwicara se mwana wa mama bigakunda. Ndeka ikiro kano kanuza saving. Control S. Okay. Ndabona nanjye nkugendereye mu ijoro. Kabisa. Ariko ni amahoro, ndabona utabyakiriye. Biragutunguye kubera ko bitari bisanzwe. Okay, ndategereje.
Umeze bite se? Ni amahoro. Baraduseye. Gahunda zo korodi. Makuru. Ni meza. Niko yanyuze. Turaho. Dusuye bwije se. Ni amahoro. Kigali niwo mwanya tuba tubonye. Okay. Karibu. Mwese mumeze mute umurwayi? Ameze neza reka nze mubwira aza Aha, yaba ari byiza cyane. Nuko. Naho ubundi se. Anyway, ikigali ntabwo bwira burya. Wavuga ko Kigali bwira yaba ataha amasaha yose umuntu aragenda. Umukobwa wacu arimo gukira. Ndabona ahubwo yatoye imitende. Yatoye imitende kabisa. Ubuzima burimo kugenda bugarukamo. naje kugusuhuza rero. Nanjye narimbwiye Korodina ngo akubwire usuhuze kubera ko naguherukaga uri muri leta itari nziza, ariko nishimiye ko mbona wagarutse. Birimo biraza asiganya agasereri gakeya. Nako ajyanywa amazi menshi n'imitobe. Yego. Bituma Sawa ko turasubira. yego kandi ukomeze wihangane. Komeza bitiri. Warafuye mu gihe. Urimo kureba bya derrière sukumva. Ibyo tubireke. Umva rero. Ari umutipe ejo bundi yarampamagaye duhurira ahantu ngo witwa Rwagakoco. Rwagakoco? Izina ry'umuntu se? Ko yambwiye ubwo niba yarambeshye ntabwo mbizi. Arimo arashakisha wowe. Rwagakoco? Arimo ashakisha njyewe? Nari ko ntamuzi umuntu Rwagakoco. Nanjye nabonye isura ari ubwa mbere. Ngo aranshakira iki? Ngo ashobora kuba ngo yarakwitiranyije, ariko ngo arashaka ko muhura ngo mukaganira. Ashaka mbega wumva afite utuntu tw'utubazo tw'udufutifuti ukuntu. Njyewe Rwagakoco tuganira. Nta kuzi izina ngo umugabo ngo dukunda ngo kugendana. Ngo hari umuntu ngo ushaka ngo ko ngo abahuza. Mbega wumva ari ibintu utamenya, ari ibintu by'uruvange utamenya ngo wabisobanura gute. Bashaka ko duhurira heza. Nicyo kibazo nyine nibyo ndimo kugira ngo nkubwire. Nashatse kunyigiraho indyarya, nasanga mu masomo mfite gutahura abantu nk'abo ngabo biroroshye. Nta cyiza agambiriye nkurikije uko namubonye. Urumva rero dufite akazi. Ubwo ntiyaba ari wa mwinjira wa Rita? Okay. Ubu nihangana sasa. Okay. Umuntu rero nako mwari muri kumwe ari ku kibuga wamurega mu maso ndabizi urabimenyereye ugafixinga umuntu uri fixinze umuntu uhita ubona amanyanga afite n'ubwo utayazi ariko ikintu nagusaba rero niba ashaka ko duhura tuzahure sibyo icyo ikosa utazakora ni ukumurangira iwanjye
hasi ubwo urumva koko iyo naba ndi ikiroge mu rwego rudafatika, urumva iryo kosa narikora? ariko si umuntu azi mu ntoki. Agatipe k'agasore gutya ubona kadafashije, ariko wakumva ubugambo karimo kuvuga. Okay. Brother, ntugire ikibazo. Icya mbere, iyo hejuru aturinze kandi natwe duhaye ubwenge bwo kwirinda. Yes. Uwo ngo nashaka guhangana nanjye cyangwa nawe. Ntabwo azi abantu arimo gukinana. Azatubona. Ubwo rero niyo makuru nari nkuzaniye, nanze kubikubwira kuri telefone, burya hari ibintu ntashobora kuvuga kuri telefone. Yes, asante sana. Ubu ni ukugenda umuntu yikandagira. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing, floating in the air. Oh, waje akazi. Ndamukunda cyane. Byiza, nanjye ni uko. Akazi kagenda neza. Saro umeze neza, kiriya wabonetse, bibiri bite? Ako muje numva. Ntabwo naguteguje, ariko byari ngombwa. Shati yavuze byose. Mpamvu ufite amatsiko. Humura. Ni vuba, ariko ntabwo nyirizina ntabwo ndamenya umunsi. Ariko nta kibazo. Ariko nyine menye ko nazongera kwisanzuraho nk'uko byari bimaze iminsi bimeze. Kubera iki? Bikanyiruka azaba yaje. Oya, Nicole. Nta mpamvu yo kwiye kutisanzura kuri njye. Shadi yagira umujinya atanyiruka. Oya, Shadi uriya ntabwo ujye tubana kenshi. Ndamuzi neza. Ntabwo ari umwana mubi. Kandi nawe ntabwo uri umwana mubi. Ariko njyewe mu cyaro ajyaga amubita. Biriya byo mu cyaro n'ibijyanye nyine by'abantu baba batarasirimuka. Ntabwo waba wageze ku rwego rwo kurira indege ujya gushaka imari mu Bushinwa na za Dubai ngo ube ukiri muri iyo myuga. Ku mugabo we? Yakunsigiye akwizeye. Ntabwo yagukeka. Ariko namuganize ko namwizera cyane. Ese wowe ikibazo ubu wamugiraho ni iki? Ni uko uje mu rwa karibu. Bigasigaye ku rugo. Kandi namusezeranyije ko nzakora neza. Ese ibyo urimo gukora ariko n'ubundi. Ibiganiro byawe bituma ndushaho kugukumbura, ni ukuri iyo nagiye ku kazi. Ni ukuri pe. Nagiye mpamagara sinfite telefone. Bagira ngo nanjye akazi katangiye. Ariko ntacyo utashye nitaho nta kindi. Ikirenze ibyo ni amahane. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing, floating in the air. Silent confessions lay
comes to mind. The world fades gently, bathed